Ibi byabayagana ku isa 11 n'igice bikira saa 12 kuri uyu wa kabiri tariki 5 z'ukwa kane 2022 ngaho uyu musore bigaragara kare mu kigero cy'imyaka 23 na 25 y'amavuko ugereranyije yarari mu kabari we na bagenzi be bakaza kugirana amakimbirane ngani bakeka ko yaturutse ku businzi bakamuhanura mu muturirwa wa kane w'iyi nyubako y'inkunda amahoro nawe ngakabanza umugongo hasi akagwa munanasi kubw'amahirwe nahita hatakariza ubuzima. Ubwo twageraga ibi byabereye bamwe mu baturage baganiriye natwe babigarutseho muri aya magambo nyayimpagaze hariya maze guhagarara hariya nje narebaga hejuru noneho ngiye kubona mbona wiyamanutse mbese yamanutse nk'akanyoni ariko yagiye kugera hasi bitewe n'igihunga n'ubwoba nagize ngene sinzeba ku ruhande ntabwo nabashije kuba navuga ngo nabona agera hasi ariko akigera hasi we yahise asambagurika tuzi umutekano bahageze bahita kuba bakora ibyabo n'imirasi yageraga baramufata ariko muri make we mu gusobanuza yasobanura avuga ko ari abantu bamusunitse ngo bapfa agapeti kamwe agapeti n'isinzi no kugukina twari dufite igihunga cyo kuba twabonye ibibaye ahangaha ariko muri make yataza no kuba yagiriza none naseguyemo muri make ntari gupfa ariko nta wizeye ko ari bwabi hari hari inzego nyinshi kandi zitandukanye niba banagiyeyo ni ibintu kujyaho bagiyeyo ariko ntabwo turamenya niba bagiye kumukamera ngo abone uko byagenze wizeye neza ko batabuze kujyaho byagiye ko n'inshingano zabo baye ku isaha za saa 12 ndi umuzungu zahimura ahangaha turi gucururiza hari iruhande rw'inkunda amahoro nje kureba uno mumama ngame karoti yigera ahangaha iruhande rw'inanasi ngiye kubona mbona umuntu yikubise hasi twese twirukanka n'undi mudamu wari ufite betarave ahangaha turirukanka dutangira nyine kuvuze nduru dutabaza abantu baraza icyamuteje kwiyahura cyo ntacyo tuzi twagiye kubona tubona yikubise hasi ntabwo tuzi ikintu cyabimuteye n'uko byagenze. Aba baturage bakomeza bavuga ko kano kabari kakagombye gufungwa n'inzego z'ubuyobozi mu rwego rwo guhosha impfu za hato na hato z'abaturage biyahurira aha ngo dore ko kano kabari nta n'abarinzi kari gafite. Ngiye ku giti cyanjye ndutanga solusiyo cyangwa se ndutanga igisubizo kirambye nagakwiye kuri buri furo kuba nahashyira abashinzwe umutekano bahagije kugira ngo nibura uramutse ubonye umuntu ko kuri gutembera aho ngaho ugomba kumubaza ati se aha ngaho uri kuhakora iki kuko umuntu nanone uri ufite ibibazo hari ibyo muganira iyo ari ababishinzwe bakaba babasha kuba bahari ikintu babasha kubona yuko koko uwo muntu ashobora kuba afite ikibazo. Ubwo twageraga twasanze uyu musore wari waguye hasi ariko atarahatakariza ubuzima yajyanywe na bagenzi be kwa muganga kugira ngo yitabweho n'abaganga mu gihe tukigerageza kuvugana n'inzego z'ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara ndetse n'ubuyobozi bw'inkunda amahoro kugira ngo batubwire ingamba bagiye gufata mu rwego rwo kwirinda impfu za hato na hato zidahwema kugaragara kuri iyi nyubako y'inkunda amahoro bivuze ko ubwo bazagira icyo badutangariza iyi nkuru tuzayigarukaho mu makuru ya tata ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valens Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni kuri wa kabiri rwo mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Karambo umusore uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko yitwaga Emmanuel wakoraga akazi ko gukanisha imodoka azwi nka Jokare muri Gikondo asanzwe mu nzu yapfuye. Nanjye naje mvuye mu kazi nyine ngiye gushaka akazi nk'abuze bahita bambwira ngo umuhungu witwa Emmanuel yapfuye kuko twari dusanzwe tuziranye akorana na musaza wanjye. Ndavuga telefone se ndebe. Yapfuye mu masaha sangapi? Ko nageze nk'abyumva ngo yapfuye bakibawe bakinguye mu gitondo bahamagaye nk'abaturanyi be ngo bamuhamagaye umvanaga ari kuvuga nyiriza afata umwanzuro wo kwica urugi kugira ngo barebe bakinguye basanga umuntu yapfuye. Nari ndyamye noneho umumama baba hano numva ari gukomanga amuhamagara arakomanga ndavuga nti se uwo muntu wari guhamagara ntiyitabe ubwo yabaye ikibazo mpita mbyuka ndaza nsanga ari ku rugi nyine ari gukomanga noneho umusaza w'undi uba hano ataba atereka nshishemo umuhoro ipata rikinguka turebe arakingura tuhita tubona aricaye aregamye gutya ku nzu
ngo nta kindi twakoze twahita dusohoka. Uyu muntu ngo yari asanzwe arwara mu nda, ndumva ari mukuru we kwa se wabo ujoro bivuga ngo yari asanzwe arwara mu nda akaribwa cyane, ariko mu kuribwa cyane uwo se wabo ntibaherukanaga. Ubwo rero ngo bamuhamagaye bamuhamagara ko umuntu we yapfuye, kubera ko telefone y'uwo muntu wapfuye yiriwe ihamagara. Ishije nyine ngo yapfiriye mu nzu ngo yicaye. Yaba yazize ikibu? Ntabwo mbizi pe, numvaga ngo yararwaye mu nda. Bamwe mu baturage bakomeza basaba ko uyu murambo wa nyakwigendera wakagombye kuba wakurwanga ukajya gukorerwa isuzumwa kugira ngo amenyekane icyamuhitanye. Nibura bazana abaganga tukamenya ikintu cyishe uwo muntu, kuko urupfu umuntu atagaraguye rurababaza. Burahari ntabwo zirahagera, hageze ba kitifu bonyine n'aba mu mudugudu n'aba mutwara sibo nabo bahageze. Twabibabwiye barahagera, nta kindi babashije gukora. Ntabwo turi kubishima kubera ko igihe yapfiriye hashize igihe amasaha menshi, ntabwo turi kubabona. Tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Karama ari we Niyo Nkuru Patrick, yadusobanuriye iby'uru rupfu rwa Emmanuel. Dushingiye ku makuru twahawe n'abaturage ndetse n'ubuyobozi bw'umudugudu wajya mbere, uyu muturage yari atuyemo witwa Emmanuel batumenyesheje hagati ya saa kumi n'ebyiri za mu gitondo na saa kumi n'ebyiri na cumi n'itanu, batubwira yuko yitabye Imana aho yari atuye muri uno mudugudu. Ngira ngo rero ku makuru twahawe cyateye urupfu, batubwira yuko amaze igihe arwara mu nda bigakira bikongera bikagaruka, ariko haciyemo nk'iminsi nk'itatu aho yakoreraga batamubona. Abagenzi bakoranaga mu mwuga w'ubukanishi baza kumusura ejo, ku munsi w'ejo yari ari muzima, basiga bamutekeye ibiryo ndetse amaze no kurya imbuto, bamubwira yuko bamusaba ko bamujyana kwa muganga, ariko ababwira ko ameze neza. Muri iki gitondo rero nibwo twamenye yuko yitabye Imana. Izindi z'umutekano kugira ngo umurambo ubashe gukurwa aha ngaha, tuze kuza kumenya neza icyamwishe. Murakoze cyane. Ngira ngo ubutumwa twagenera abaturage muri rusange, ni byiza yuko umuntu igihe yumvaho ibimenyetso ibyo ari byo byose bigaragaza uburwayi butandukanye yakwihutira kugana kwa muganga bakamubwira indwara arwaye. Ni mu gihe twarinze dukomoka muri aka kagari ka Karambo, dore ko twavuye ku isaha munani n'igice z'amanywa, uyu murambo wa nyakwigendera utarabasha kuba watwarwa ngo ujye gukorerwa isuzumwa nk'uko bamwe mu baturage babyifuzaga. Remi Ngabonziza, BTN TV mu murenge wa Gatenga. Iyi nzu igizwe n'amagorofa ane. Abamotari bavuga ko bagiye kumva bakumva ngo inzu yaragurishijwe kubera ideni bafite rya banki. Bakaba batangajwe no kumva ko yagurishijwe amafaranga angana na miliyoni 192 kandi yari ifite agaciro karenga miliyoni 500. Bakaba basaba leta ko yabafasha inzu igasubizwa agaciro. Tukaba twagize ikibazo cy'inyubako yacu ya nivo enye twubatse, yari ifite agaciro ka miliyoni zirenga 500 na mirongo. None dufite ikibazo cy'uko iyi nzu twumvishije amakuru avuga ko iyi nzu yaba yagurishijwe miliyoni 192. Inama zo gusesa amakoperative batubwiraga ko hagiye kuzaza umuntu uzadufasha kugabura imitungo yacu, byaba ngombwa n'inzu yacu tukayishyira ku isoko tukagabura nk'abanyamuryango tugakuraho ideni dufitiye BRD. Ariko ubu ngubu twatunguwe n'uko abayobozi bagiye mu nama ku karere bakavayo bababwira ko inzu yagurishijwe miliyoni 192. Tukwibaza ngo iyi nzu ari iyacu, icyangombwa kikaba kitwanditseho nk'abanyamuryango, umuntu wasinyiye iryo gurishwa yavuye he? Tukaba tubona rero harimo ibintu by'akarengane. Tukaba dusaba leta yacu nk'uko isanzwe tuba hafi nk'urubyiruko, twari tuzi ko iyi nzu ari amasaziro yacu izatugirira umumaro. Turasaba rero leta n'ubundi idufashe, kuko iyi nzu ntabwo ifite agaciro ka miliyoni 192. Ako gaciro ni ak'ikibanza cyonyine gusa. Nk'uko bagenzi banjye bamaze kubivuga, inzu yatubabaje cyane. Uburyo yatubabaje ni uko mu gihe twateguraga uyu mushinga, leta yatubaye hafi n'abayobozi b'amakoperative ndetse n'abandi bayobozi b'izindi nzego zite za leta, bakatwereka ko tujye kugura iyi nzu ikibanza cya hano. None tukaba turi kubona n'amafaranga yaguzwe iyi nzu nk'uko babitubwiye, atadushimishije na gato, ntitwanabyumva. Ahubwo ikintu cyadutunguye ni uko batugishaga inama batubwira ngo twishyure BRD
no nyuma yo tukaza kumva ko yihagurishijwe inzu bataduhamagaye ngo batugire inama kandi mu gihe nako bwacu nk'abamotari ba Rusizi iyi nzu yari maze kugera ahantu heza icyambere harageze umuhanda w'ikaburimbo icyakabiri harimo amashambure bishatse kuvuga ngo natwe ubwacu umutungo urimo hariya tubona mu gihe cyari gikwiye kuzaza hagombye kuzaba harimo iterambere ryiza ngomba kurangira kwitangazo ryavugaga ku itariki 33 z'ukwa gatatu cyamunari kaba ku itariki ya rero ku itariki ya mbere nibwo twabyumvishe ko inzu yagurishijwe kugira ngo ni umunsi w'itariki yo kubeshya kuko nta muntu wari watubwiye ko inzu yanyu yagurishijwe iki n'iki twabyumvishe gutyo rero niyo mpamvu kugeza nonaha twumva inzu yaragurishijwe nta makuru dufite tukumva inzu ngo yaratanzwe kugeza nonaha haba komite ya komoro haba komite y'ihuriro haba umumotari wese nta muntu n'umwe wigeze ugurana n'abo bantu bavuga ko bagurishije baguze inzu twebwe turasaba nimba inzu koko igomba kugurishwa ariko igurishwa ari ibintu abamotari baziho kuko inzu yakorewe expertise ya miliyoni 556 ntabwo rero ari inzu yagurishwa miliyoni imwe miliyoni 192. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Ndagijimana ruri munyemanzi avuga ko aya makuru ariyo koko ko inzu yatejwe cyamunara kubera ideni rya banka abamotari bari bafite cyakora akarere kagerageje kubihagarika birananirana twandikira aba berdish igomba gutaza cyamunara tuyisaba kubiho bihagarika itugaragariza impungenge zo kuba n'ubundi akarere kari karageze gusaba ko bihagarara bakayihagarika ariko kugeza kuri uyu munsi bikaba byarananiranye ubwo rero urumva ahantu akarere kasabye inshuro zirenze imwe eshatu enye uyu munsi akaba iterwe cyamunara nabo ubwabo bari babizi ko izatazwa cyamunara ntabwo ngeze amafaranga aterwa kuko yagurishwa ntabwo ndabi ntabwo ndamenya ngo yagurishwa ngahe ntabwo nishyura muri sisiteme ya cyamunara ntabwo nzi ngo yagurishwa ngahe ntabwo nzi ngo amafaranga bayitanzeho nangahe ntabwo nzi bari yarose gukozwa ko nangahe ariko ibyo byose evaluwasiyo cyangwa cyamunara yakozwe abantu baba bapiga ubushobora rero ko ari bushobora kubatanze menshi twebwe twagerageje gukora ibidushobokeye n'akarere ubuyobozi bw'akarere twafashije koperative yewe twabaye n'amafaranga kugira bongeremo ibitanda ntacyo twakoze kugira ngo koperative ibashe kuba yatangira kwishyura inguzanyo ariko bitewe n'ubwo bari n'uburyo twatugiye kubwirije aho bitinze byarakererewe abashinzwe guteza cyamunara babonye ko tumeze nk'abantu turimo tubakinije cyangwa iyi nzu yatangiwe kubaka muri 2009 cyakora igenda ikomwa mu nkokora n'uko abamotari baburaga amikoro cyakora iki gihe yakorerwagamo hasi ndetse irimo n'amacumbi aho yinjizaga amafaranga arenga miliyoni 6 abamotari bakaba bavuga ko aho yari igeze bari bakwiye kwihanganirwa iyi koperative y'abamotari igizwe n'abanyamuryango barenga 70,000 bakaba bari bafite ideni rya banki ringana na miliyoni 156 Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.